twongeye kubaha ikaze bakunze ba Ineza show. Iki gicamunsi cyo ku itariki 2 z'ukwezi kwa 9 umwaka wa 2021, urwego rw'igihugu rushinzwe ifungwa n'abagororwa rumaze gutanga itangazo rigenewe abanyamakuru n'abanyarwanda bose ku byerekeye urupfu rw'umuraperi ukomeye cyane mu Rwanda, Jay Polly. Reka turibasomere uko mureba hano imbere yanyu muryiyumvire. Nk'uko bigaragara kuri Twitter ya RCS cyangwa se Rwanda Correctional Service, riragira ngo Kigali itariki 2 Nzeri 2021, urwego rw'igihugu rushinzwe imfungwa n'abagororwa RCS ruramenyesha ko Tuyishime Joshua cyangwa Jay Polly yitabye Imana uyu munsi mu rukerera ahagana saa 10:30 za mu gitondo. Tuyishime Joshua warufunzwe muri gereza ya Mageragere cyangwa se gereza ya Nyarugenge mu murenge wa Mageragere, aho yari akurikiranweho ibyaha bitandukanye. Yarayajyanywe mu ivuriro ry'iyo gereza ahagana saa 12 z'umugoroba, aho yahise yitabwaho n'abaganga. Bimaze kugaragara ko akomeje kuremba, yaje kujyanwa mu bitaro bya Muhima, aho yakomeje kwitabwaho n'abaganga, ariko bikarangira aje kwitaba Imana. Amakuru y'ibanze dufite nuko Jay Polly na bagenzi be babiri ari bo Harerimana Gilbert na Iyamuremye Jean Clement basangiye uruvange rwa alcohol yifashishwa n'imfungwa cyangwa abagororwa biyogoshesha, babivanga n'amazi n'isukari, nuko barabinywa. Uko bigaragara nibo babyivangiye ubwabo. Ingingo ya 4 muri itangazo iravuga ngo urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha cyangwa RIB hamwe na Rwanda Forensic Laboratory batangiye iperereza ryimbitse kugira ngo hamenyekane icyateye urupfu rwe. Amakuru arambuye muzagezwaho igihe iperereza rizaba ryarangiye. Twihanganishije umuryango, inshuti n'abavandimwe ba Tuyishime Joshua cyangwa se Jay Polly. Turacyavuga ngo Jay Polly uruhukire mu mahoro. Twari twabagejeje inkuru kare y'urupfu rw'uyu muvandimwe cyangwa se umuraperi Jay Polly. Mu by'ukuri ntabwo byumvikana uburyo yitabye Imana. Yari akiri umusore mutoya, nubwo yari afite umugore, ariko imyaka yari ikiri mu myaka y'ubujeni. Yarakifuje kubaho, ariko nyine Imana yamukunze kuturusha. Nta kundi, Jay Polly, a rapper never die. Ndabizi ko ari umurasta nawe ntapfa. Jay Polly, keep resting in peace. We love you.